Benedata bakundwa ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Yitwa Nahimana Zashe, ndi umupasitoro umenyerezwa umurimo wa gishumba mu itorero Methodiste Libre mu Rwanda, nkaba nkorera umurimo muri paruwasi ya Kibogora. Muri uyu mwanya tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, nkaba nkwingingira kugira ngo utege amatwi kuko uyu munsi ari ikintu Uwiteka gushakaho. Reka dusenga Imana. Uwiteka Nyiringabo, turagushimye kuri mwiza, niwe washyizeho ubu buryo bwiza kugira ngo twumve ijambo ryawe. Uhe umutima umenetse ugiye kumva ubutumwa kugira ngo mumufashe mu bihe nk'ibi. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Tugiye gusoma ubutumwa bwiza, turi busome mu gitabo cya Matayo, mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24. Turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 8. Reka dusome mu izina rya Yesu. Yesu asohoka mu rusengero. Akigenda, abigishwa be baramusanga, bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero. Arababwira ati, ntimurebe ibi byose? Ndababwira ukuri yuko hatazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Yesu yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa baza aho ari biherereye, baramubaza bati, tubwire, ibyo bizaba ryari? N'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimperuka y'isi ni ikihe? Yesu arabasubiza ati, mwirinde hatagira umuntu ubayobya, kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni jye Kristo. Bazayobya benshi. Muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara. Mwirinde mudahagarika imitima, kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Ishyanga rizatera irindi shyanga, n'ubwami buzatera ubundi bwami. Hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe, ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Dushima Imana. Amen. Dushima Imana kubwira ijambo. Iri jambo kandi ryo tugiye kuganiraho, aho turi buze kuza kurebera hamwe muri ubu butumwa bwiza icyo Bibiliya ivuga ku bijyanye n'imperuka ndetse n'ibihe by'imperuka. Turaza kureba kandi uko twebwe abakristo dukwiriye kwitwara mu bihe nk'ibi bigoye. Iyo dusomye ibyanditswe byera, uhereye mu isezerano rya kera n'isezerano rishya, tubonamo ubusobanuro buhagije ku bijyanye n'imperuka n'ibihe by'imperuka. Mu ndimi z'amahanga nibyo twita eschatology, cyangwa mu mwimerere w'iri zina, aho mu Kigiriki dusanga ari eschatology. Iyo tuvuga iby'iyi minsi y'imperuka, aha hazamo urupfu. Twibaza ku rupfu. Twibaza kandi na nyuma y'urupfu, afterlife. Twibaza ijuru n'irimbukiro, heaven and hell. Kugaruka kwa Yesu nabyo tubyibazaho, cyangwa second coming of Jesus. Twibaza ku muzuko w'abapfu, resurrection of dead. Twibaza kandi ku kuzamurwa kw'itorero, rapture. Twibaza ku kubabazwa ku bazaba basigaye muri iyi si, icyo twita tribulation. Tukibaza ku myaka 1000 muri paradiso cyangwa millennialism, urubanza rw'iteka cyangwa last judgment,
ijuru rishya n'isi nshya, new heaven and new earth. Iyo dusomye mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 65 ku murongo wa 17 haravuga ngo dore ndarema ijuru rishya n'isi nshya, ibya kera ntibizibukwa kandi ntibizatekerezwa. Yohana ari ku kirwa cy'i Patmo mu gitabo cy'ibyahishuwe ibice 21 ku murongo wa 1 yaranditse ngo mbona ijuru rishya n'isi nshya, kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari bishize n'inyanja yari itakiriho. Naho urwandiko rwa kabiri rwa Petero ibice 3 ku murongo wa 13 arandika ngo kandi nk'uko yasezeranije dutegereje ijuru rishya n'isi nshya, ibyo gukiranuka kuzaba. Imirongo yose ihita kwitwereka neza yuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi, kandi ihita kwitwereka yuko ibyaremwe byose bifite iherezo, hari n'imperuka y'ibyaremwe. Umubwiriza mu gitabo cye cy'imigani ibice 16 ku murongo wa 4 yaranditse ngo ikintu cyose Uwiteka gitegekeye iherezo ryacyo, ndetse umunyabyaha yamutegekeye umunsi w'amakuba. Umaze kumva imirongo yose itandukanye ushobora kwibaza ibibazo bikurikira: ese koko turi mu minsi y'imperuka? Ese hari ibimenyetso byatugaragariza ko turi mu minsi y'imperuka? Mwibuke yuko dutangirira ijambo twavuze ko tugiye kurebera hamwe icyo Bibiliya ivuga ku minsi y'imperuka, ndetse tukaza no kurebera hamwe uko abakristo dukwiye kwitwara mu bihe bigoye, mu bihe biruhije. Reka turebe ko tuza kubona igisubizo kuri iki kibazo. Igitabo cy'Abaheburayo mu gice cyaho cya mbere ku murongo wa 1 kugera 2 haranditse ngo kera Imana yavuganiye n'abasogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi. Naho muri iyi minsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo, uwo yashyiriyeho kuba umuragwa wa byose, ari we yaremesheje isi. Amen. Imana yacu ishimwe cyane. Iyo dusomye muri iki gitabo tubona yuko hashize igihe kinini cyane iminsi y'imperuka itangiye. Iyo dusomye kandi mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana ku bice 2 ku murongo wa 18, reka tuhasome mu izina rya Yesu. Bana bato, tugeze mu gihe cy'imperuka, kandi nk'uko mwumvise yuko antikristo azaza, niko nanone hamaze kwaduka abantikristo benshi, ndetse nibyo bitumenyesha ko igihe cy'imperuka gisohoye. Mana yacu idutabare cyane. Iyi mirongo yose itwereka yuko cya kibazo twibazaga, nimba koko turi mu minsi y'imperuka, igisubizo ari ye. Dusubiye inyuma kandi tubona ko iyi minsi idatangiye nonaha, kuko usubiye mu mateka y'ubwanditsi ukareba igihuru rwandiko rwa mbere rwa Yohana rwandikiwe, usanga rwaranditse hagati y'umwaka wa 95 n'umwaka w'110 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo.
rukaba rwarandikiwe muri Efeso. Kuba rero Yohana muri icyo gihe yarahamyaga akavuga amagambo nk'aya, ni ibitwereka yuko iminsi y'imperuka tuyihagazemo ndetse tumaze igihe tuyirimo. Ni ibitugaragariza yuko ibihe by'imperuka tumaze igihe tubirimo. Ariko abakristo baragomba kwitwara bate? Kugira ngo dukomeze kwibaza neza kandi dufite ibihamya bifatika, nashatse kwifashisha igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, ibice byaho 2. Nahereye ku murongo wa 31 kugeza ku murongo wa 45. Aha muri iki gitabo tuhasangamo inzozi z'umwami Nebukadinezari n'ubusobanuro bwazo. Iyo dutangiye mu mirongo ibanza y'iki gice, tubona yuko umwami yarose inzozi zikomeye ndetse zibura ubusobanuro. Yabonye igishushanyo kinini kandi gitangaje. Ariko muri iki gice ndetse ku imirongo nashatse ko twibandaho, tubona yuko Daniyeli yahawe ubutware, ahabwa ubushobozi n'Uwiteka Imana bwo kumenya izi nzozi no kuzisobanura. Ku mwami uko byari biteye, byari bigoye kuko yarazirose arazibagira, ariko zimutera ubwoba. Ahamagara abanyabwenge mu gihugu cye kugira ngo baze bamwibutse izo nzozi ndetse banazimusobanurira. Bijya bishoboka yuko ushobora kurota inzozi ukaburwa ubusobanuro bwazo, ariko byaba bigoranye cyane umuntu akubajije inzozi yarose mutari muri kumwe noneho ngo nazimusobanurire. Ariko kubw'izina ry'Uwiteka Imana yacu ishyirwe hejuru, Uwiteka Imana asobanura Daniyeli ibijyanye n'izi nzozi umwami yarose, amuha n'ubusobanuro. Muri izi nzozi hagaragaramo uruhererekane rw'ubutegetsi kuva ku mwami w'abami Nebukadinezari ubwe, wari uyoboye empire ya Babiloni, kugeza ku bwami bwa Yesu, aribwo bwami butazahanguka. Ibi kandi iyo twinjiye mu mateka neza, tubona yuko igice cy'ubuhanuzi cyasohoye, nubwo hari ibindi bitarasohora, ariko mu izina rya Yesu, kuko Uwiteka Imana yavuze kandi azasohoza, tuzi ko nabyo bizasohora. Reka tugaruke gato ku miterere y'iki gishushanyo. Turaza gukora kandi igereranya y'icyo gishushanyo n'uruhererekane rwabayeho mu bwami butandukanye. Icyo gishushanyo umwami yarose Nebukadinezari yabonye umutwe wacyo wari zahabu, igituza n'amaboko byari feza, inda n'ibibero byari umuringa, amaguru yari ibyuma, ibirenge byari ibyuma ariko bivanze n'ibumba. Nyuma ngo aza kubona ngo ibuye rinini cyane ngo rivuye ku musozi, ngo kandi ritarimbwe n'intoki z'umwana w'umuntu ari we wese, ngo riramanuka ngo rimenagura ibyuma n'imiringa, ngo n'ibumba n'ifeza n'izahabu. Haleluya. Muri make iki gishushanyo cyamuteye ubwoba, ariko Daniyeli mu gusobanura izi nzozi amwereka yuko umutwe w'izahabu yabonye ari ubwami bwa Nebukadinezari, kandi ko nabwo bugiye kugira iherezo, hazaza ubundi busimbura. Kandi niko byagenze. Ubwami bwa Babiloni Nebukadinezari yarayoboye bwabayeho mu mwaka wa 606 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo, ariko mu mwaka wa 536 bwasimbuye n'ubundi bwami kandi nabwo bukomeye bw'Abamedi n'Abaperesi. Ubwami akaba ariko bwasobanurwaga ndetse bukagereranywa n'igituza n'amaboko bikoze mu ifeza.
ntabwo nza kubitindaho kuko ndagira ngo cyane tugaragaze uko Daniyeli yaje kugaragaza ko iminsi y'imperuka turi kugenda tuyisatira. Tuvuye ku bwami bw'Abamedi n'Abaperesi, tubona ko bwakurikiwe n'ubwami bw'Abagiriki cyangwa empire y'Abagirike. Iyi yashushanywaga n'inda n'ibibero ariyo yakozwe n'umuringa. Ubu bwami nabwo ntibwatinzeho kuko bwabayeho mu mwaka wa 330, ariko mu mwaka wa 27 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo bwasimbuwe n'ubundi bwami bw'Abaromani. Ubu bwami akaba aribwo bugereranywa n'amaguru ndetse n'ibyuma. Naho ibirenge bikoze mu byuma n'ibumba byo bigereranywa n'igihe cy'iminsi y'imperuka cyangwa end times. Uru ni uruvange rw'ubwami butandukanye bwakurikiye ubwami bukomeye bw'Abaromani. Daniyeli mu gusobanura izi nzozi yagaragaje uru ruhererekane rw'abami ndetse bakomeye bategetse isi mu butegetsi bukomeye bwabaye muri iyi si, ariko ageraho agaragaza ibuye ryavuye ku musozi ritarimbuwe n'intoki z'umwana w'umuntu, rikamenagura ibyuma, rikamenagura imiringa, rikamenagura ibumba, rikamenagura ifeza, rikamenagura izahabu. Asobanura yuko ubu ari ubwami butazarimbuka kandi ubwami butazazungurwa. Ubu akari ubwami Imana izishyiriraho yonyine, nk'uko tubibona mu buhanuzi bwa Daniyeli ibice 2 ku murongo wa 44. Ibi iyo tubirebye neza mu buhanuzi bw'uyu muhanuzi Daniyeli, twakwibaza ngo none twe tugeze mu buhe bwami? Ugereranyije n'ubuhanuzi twebwe abariho tubona neza yuko tugeze mu bwami bwa gatanu, ugereranywa n'ibyuma bivanze n'ibumba. Akaba ari ubwami buheruka kandi bugomba gusimburwa n'ubwami bwa Yesu Kristo, ubwami butazahambuka, ubwami butazazungurwa. Ibi kandi nabyo bitwereka neza tudashidikanya ko turi mu bihe by'imperuka. Reka tugaruke ku byanditswe twasomye mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24. Aha tubona ukurimbukwa kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu Kristo. Igice cy'ubuhanuzi nacyo twavuga ko cyasohoye. Ubuhanuzi ni ubwa Yesu kuko mu icyo gice ahenshi tubona Yesu ari we wivugira. Ibi biri mu mwaka wa 30. Nkuko tubibona muri Matayo ibice 24 ku murongo wa 2, Yesu ateruye amagambo arababwira ati, ntimurebe ibi byose, ndababwira ukuri yuko aha tazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Kuko twavuga ko igice kinini cy'ubuhanuzi nacyo cyasohoye mu mwaka wa 70 nyuma y'imyaka 40 y'ubuhanuzi. Mu mateka tuzi y'isi tubona ko ingabo z'Abaromani zateye umurwa mwiza Yerusalemu, zirawurimbura, zica abantu, zisenya urutambiro rwera rw'Imana, zisenya urusengero. Ndetse umutware w'ingabo bitaga Antiochus Epiphanes atambira ikizira aheraho mu rusengero. Bivugwa ko ashobora kuba yaratambye ingurube, kandi iki cyari kizira mu bwoko bw'Imana. Ibi byari ibihe bikomeye ku Bisiraheli banze kumvira Imana, kuko muri ya myaka 40 cyari igihe cyo kugira ngo Abisiraheli bigarure, bagarukira Imana, bibuka ibyo bategetswe. Nyamara siko bakoze. Bateye ntakazaza, birengagiza amategeko bategetswe n'Imana, birengagiza amategeko bategetswe na Mose,
maze imivumo tegeka kwa kabiri ibice 28 ku murongo wa 15 kugeza kuri 69 ibasoreraho. Muri iki gitabo cya Matayo ku murongo wa 3 muri iki gice twasomye tubona abigishwa tugaragarizwa neza yuko ari Petero, Yakobo, Yohani ndetse na Andreya bibazaga igihe ibi bizabera, bakibaza ikimenyetso cyo kuza kwa Yesu, bakibaza n'ikimenyetso cy'imperuka. Yesu yabahaye imirongo ngenderwaho n'uburyo bakwiye kwitwara. Icyambere, Yesu yabasabye kwirinda ababayobya. Icya kabiri, Yesu yabahaye ibimenyetso bizabanziriza kurimbuka kwa Yerusalemu. Icya gatatu, yababwiye uko bazitwara ndetse n'uburyo bwo guhunga umujinya uzatera umurwa. Aharimo kuzirikana neza ibikubiye mu buhanuzi bahawe. Abasaba gusenga kugira ngo guhunga kwabo kutazaba muhe bigoye. Aha tubona neza ko yabasabye gusenga kugira ngo ibihe byabo bitazaba mu mezi y'imbeho cyangwa y'Isabato. Mu gihe cy'imbeho byari bigoye cyane mwa kiriya gihugu kuba wakora urugendo runini ukaba wahunga. Mu gihe cy'Isabato naho byari ibihe bigoye kuko umurwa wabaga ufunze, amarembo yose y'umurwa yabaga afunze. Byari bigoye yuko abantu bashobora guterwa bakava mu murwa byoroshye. Nyamara kubera kutumvira imiburo y'Uwiteka, abari bari mu murwa abagombaga kwegerana n'Imana bakagira ibyo bakosora, ibyahanuwe byabasohoyeho. Tubona ko harimbutse amagana menshi ya Isiraheli ndetse umurwa urasenywa. Tugarutse gato ku bijyanye n'iminsi y'imperuka, iyo dusomye muri Matayo ibice 25 ku murongo wa 31 kugera 33 haranditse ngo umwana w'umuntu ubwo azazana n'abamarayika be bose afite ubwiza bwe, nibwo azicara ku ntebe y'ubwiza bwe. Amahanga yose azateranirizwa imbere ye, abarobanure nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Mu rwandiko rwa mbere kandi rw'Abakorinto ibice 15 ku murongo wa 24 ndetse n'umurongo wa 25 haranditse ngo nibwo imperuka izahera ko isohore, ubwo azashyikiriza Imana ubwami ariyo Data wa twese, amaze gukuraho ingoma zose n'ubutware bwose n'imbaraga zose, kuko akwiriye gutegeka kugeza aho azashyira abanzi be munsi y'ibirenge bye. Haleluya. Turi mu bihe by'imperuka, ariko imperuka ntiraza, ariko izaza. Ko twibajije ngo nk'Abakristo dukwiye kwitwara gute mu bihe nk'ibi? Twaba twiteguye se n'imperuka? Twaba twiteguye ibihe bigoye? Ubwoko bwa Isiraheli bwari icyitegererezo mu mahanga yose, kuko bwari ubwoko bwatoranyijwe n'ishyanga, bwatoranyijwe nk'ishyanga ryera ry'Imana, ishyanga Uwiteka yirobanuriye. Nyamara twabonye uburyo birengagije amategeko, birengagiza imiburo y'Uwiteka, bagerwaho n'imivumo, batatanyirizwa mu mahanga yose kubera kutumvira Imana. Muri iyi minsi twebwe Abakristo nitwe shyanga ryera ry'Uwiteka, ishyanga
Imana yitoranyirije ibinyujije mu maraso y'umwana wayo Yesu Kristo, akamenekera ku musaraba kugira ngo tubabarire. Hari umwifato rero udukwiriye cyangwa uburyo dukwiye kwitwara mu bihe nk'ibi bigoye, ndetse Bibiliya itubwira ko ari ibihe by'imperuka. Ubutumwa bwiza bwamamaye hose ku buryo nta wakwireguza yuko atabwumvise. Ni nayo mpamvu nubwo turi muri ibi bihe bigoye, bihe by'ibyorezo, by'umwihariko COVID-19, aho mu gukumira iki cyorezo leta yashyizeho ingamba yuko abantu batabasha guteranira mu nsengero, ariko Imana yacu ishimwe kuko ubutumwa bwiza bugitambuka. Imana ntibeshye, ibyo yavuze ni ukuri, kandi no kubikora izabikora, ndetse izasohoza ibyo yavuze. Ntabwo dukwiye kurangarira mu bitagira umumaro, ahubwo dukwiye kwita ku miburo y'Uwiteka, ndetse tukita ku iherezo ryacu. Twabonye ko ibi bihe by'imperuka tureba ku rupfu, tukareba na nyuma y'urupfu, tukareba ku bugingo bw'iteka, tukareba no ku rubanza rw'iteka. Kandi nubwo imperuka yatinda, ariko urupfu rwo ruratwegereye. Umwanditsi arandika ngo ikuzimu nta mirimo, nta n'ibitekerezo. Imirimo wakoze ukiri muri iyi si n'izakujya imbere ku munsi w'urubanza. Turasabwa kumva imiburo y'Uwiteka, kandi wowe wumvira ijambo ntiwizibe amatwi. Inzara, intambara, impuha z'intambara, ibyorezo, ibyo byose umwami wacu Yesu Kristo yatubwiye ko ari intangiriro yo kuramya. Iyo dusomye muri ibi bice byombi bya Matayo, igice cya 24 na 25, tubonamo imigani itatu Yesu yaciriye abigishwa be. Harimo umugani w'umugaragu w'abagaragu babiri, harimo umugani w'abakobwa 10, harimo umugani w'abagaragu bahawe itaranta. Iyo dusomye neza mu busobanuro bw'iyi migani cyangwa mu nsiguro nyayo, tubona yuko iyi migani yose ifite ubusobanuro bwayo, kandi buganisha ku miburo idukangurira kugaruka kwa Yesu, ikadukangurira kwitegura bikwiriye, ikadukangurira kandi gukomeza kwamamaza ubutumwa bwiza mu batarabumenya. Izo nizo nshingano nyamukuru z'umukristo wamaze kumenya Yesu. Twebwe nk'abakristo muri iki gihe turagomba kwitegura. Tutagomba kurangazwa n'impuha z'intambara n'ibindi, ahubwo turagomba kwitegura kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo twejejwe tuboneye. Turagomba kandi gukomeza kwamamaza ubutumwa bwiza kuko hari abatarabumenya. Izo ni inshingano nyamukuru dufite mu bihe nk'ibi. None muvandimwe, ko Yesu aje, kwaje guhemba no kugororera abakoze neza, kandi akaba aje guhana inkozi z'ibibi, witeguye kuboneka muri uyu ruhande. Intama zazishyira iburyo, naho ihene zishyira ibumoso. Abari iburyo azababwira ati nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha, muraga ubwami bwabatunganyirije uhereye ku kuremwa kw'isi. Abari ibumoso nabo azababwira ati nimuva ahondi mwabivume mwe, ujye mu muriro w'iteka watunganirijwe umwanzi n'abamarayika be. Aha tubona ko ku munsi w'amateka bizaba bikomeye, aha bakoreye Imana ry'ukuri, aha babaye abizerwa b'ukuri bazagororerwa ndetse bagashimwa n'umwami wacu Yesu Kristo. Ariko abakoze nabi, umugabane wabo uri mu muriro w'iteka.
nasaba kugira ngo muri aka kanya dusengere hamwe kugira ngo Uwiteka duhe imbaraga zo kuba bizerwa b'ukuri ba Yesu Kristo nk'uko bikwiriye abo mu ishyanga ryera ry'Imana, maze nituva muri uyu mubiri cyangwa se Yesu agarutse tuzamusanganira dufite ibyishimo kandi dusangire kuri manu yahishwe. Nibyo nkwifuriza, nibyo nifuriza abadukurikiye bose, nibyo nifuriza ishyanga ryera ry'Imana, mwebwe abakristo mwatoranyijwe kugira ngo mukore imirimo yo gukiranuka mu bihe bikwiriye no mu bihe bidakwiriye. Reka dusenge Imana. Uwiteka turagushima, uri mwiza, urakiranuka. Turasabye ngo ijambo ryawe rikomeze abatentebutse kandi ryongere kutwibutsa ko muri iyi si turi abashyitsi, ko tuzava muri iyi si tukajya ahandi waduteganyirije, ndetse ko ubuzima bwacu ari bugufi, ko n'imperuka niramuka itinze urupfu rushobora kuza rukadutungura. Uduhe kweza ubugingo bwacu umunsi ku wundi, uduhe gukomeza kwitegura, uduhe gukomeza kwamamaza ijambo ryawe kugira ngo ubutumwa bwawe bwamamare hose, kandi uduhe imbaraga zo kwita ku miburo mu bihe nk'ibi bikomeye kugira ngo nuza tuzagusanganire tudafite ikimwaro cyangwa umunkanyari. Ibyo byose tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.